Umugani wa Kamonyo. Habayeho umugabo akitwa Kamonyo, nyina akitwa Nyirakimonyo, se akitwa Kimonyo, umugore wa Kamonyo akitwa Nyirakamonyo. Kamonyo yari umujura washize ibyuya. Umunsi umwe Kamonyo abwira umugore we ati: "Ubu ngiye kwiba ibwami." Umugore aramureba aramuseka, ati: "Uvuze ngo iki, mugabo wanjye?" Umugabo ati: "Erega nakubwiye ngo nzajya kwiba ibwami." Umugore ati: "Uzakora ishyano, nibagufata bazatumarira ku icumu." Kamonyo ati: "Ntawe uzamfata." Ati: "Ceceka wa mugore we, ngaho urabeho, ndagiye rwose, nagambiriye ko nziba ibwami." Umugore ati: "Ngaho genda, nta kundi nabigenza, uraza amahoro." Nuko Kamonyo aragenda, ageze aho abashumba b'umwami baragiye inka, ati: "Ntimwanyihakira nkajya mbafasha kuragira?" Abashumba bati: "Twese twaguhaka gute?" Kamonyo ati: "Nanjye ndashaka guhakwa ibwami." Abashumba bati: "Tuzagushyira umwami umubwire ko ushaka ubuhake." Baramujyana, aragenda abibwira umwami. Umwami ati: "Genda ufashe abandi kuragira." Kamonyo ajya kuragira inka hamwe n'abandi. Bwije bacyura inka. Kamonyo abwira abashumba ati: "Mumaze iminsi murarira inka, none nimusinzire, ndazirarira. Ndumva ari nta bitotsi mfite. Ninumva bimfashe kandi ndababyutsa, namwe muze muzirarire, nanjye ndyame." Abashumba baremera, bararyama barasinzira. Kamonyo areba inka z'imishishe nziza arazitoranya, aravuga ati: "Umugambi wanjye ugezweho." Sibwo yazishoreye, arazishorera arazijyana, abandi basinziriye. Nyuma baje gukanguka barumirwa, barabazanya ngo: "Inka z'umwami zagiye hehe?" Umwe muri bo ati: "Ubwo Kamonyo ntiyaba yazibye?" Bajya kubibwira umwami, maze abategeka ko bakurikira Kamonyo bakamwaka inka ze. Ati: "Byange binoge mbone inka zanjye." Baragenda basanga yambutse ingezi, inka zafashe hakurya. Kamonyo arababwira ati: "Ni njye Kamonyo na mama Nyirakimonyo na data Kimonyo n'umugore wanjye Nyirakamonyo. Mwibwiraga ko mumpatse, dore inka zanyu ndazijyanye, kandi mubwire umwami ko nzamwiba n'umwambaro yambaye." Abashumba barumirwa, bati: "Se ni gute umuntu yabana natwe igihe gito akaturusha ubwenge kuriya?" Kamonyo ashorera za nka abashumba bareba. Ageze iwe abwira umugore we ati: "Wa mugore wanjye we, ngwino urebe inka nziza zanjye. Nabwiye n'umwami ko nzamwiba n'umwambaro yambaye." Umugore ati: "Ntawe uhirwa kabiri, ubutaha bazagufata kandi uzabibona, kandi nibagufata abagaragu b'umwami bazakwiyicira." Bukeye Kamonyo agura itabi ry'igikwi ararihambira, abwira umugore we ati: "Ndagiye, nsubiye ibwami." Umugore ati: "Uramenye mugabo wanjye, uzarya ibyo wakoreye mu maboko yawe, ntuzongere kwiba ibwami." Araboneza n'ibwami, ahagera nijoro, atambuka gahoro gahoro, ntibamenya ko ari umujura. Kamonyo yinjira mu nzu y'umwami, arurira ajya ku rusenge, maze atekera itabi, aratumura koko, aratumura, aratumura. Umwami ati: "Tse!" Ati: "Uwo muntu ninde unywa itabi ryiza ntaranywaho nabereye kandi ndi umwami?" Bose bararirahirira. Abari aho bose barasohoka bajya gushakira Kamonyo hanze, bati: "Se Kamonyo yaba agarutse kwiba izindi nka?" Barakomeza barashakisha mu rugo no mu gikari hose, ndetse n'umwami ajyana nabo. Kamonyo abonye bose bavuye mu nzu, amanuka ku rusenge, asanga umugore w'umwami ku buriri, aramubwira ati: "Mpereza umwambaro mwiza ntabarane n'abandi, umpereze n'inkanda twari twiyoroshe nyifubike, hari imbeho nyinshi." Ndayikoherereza izuba nirirasa. Umpereze n'agacuma ntuke umuse." Umugore arabimuhereza, nuko Kamonyo arigendera. Umwami n'abagaragu be bamaze guheba, barashaka, bashakisha umujura baramubura, bagakurikira aho itabi riri baraheba. Bafata umwanzuro bati: "Mureke duhindukire." Barahindukira, barataha, basubira mu rugo. Umwami abwira umugore we ati: "Mpereza inzoga nsomeho." Umugore ati: "Si wowe umaze kuyinywa nonaha? Wanyatse umwambaro wawe, unyaka n'inkanda twari twiyoroshe, unyaka n'agacuma ko gutsinda abase ngo ubone gutabara. Byose nabiguhaye." Umwami ati: "Ni cya cyago Kamonyo, nta wundi waje kukubeshya. Ni mucyo tumukurikire aho ari hose, tugombe tumubone." Abwira abagaragu ati: "Tugomba gushaka Kamonyo tukamubona, kandi nitumubona tuzamuhana bihagije." Abagaragu bati: "Ntago yaba yaje ahangaha, yaba yaciye hehe?" Umwami ati: "Ndabizi ko ari Kamonyo, yambwiye ko azagaruka." Baragenda, maze bageze ku mugezi babona Kamonyo yibereye hakurya y'umugezi. Wari umugezi munini cyane. Kamonyo arababwira ati: "Ni ngewe Kamonyo watwaye imyambaro y'umwami." Ati: "Nshigaje kumwiba rimwe risa nkarekeraho, sinzongera kumwiba ukundi." Abagaragu bati: "Ese uriya mugabo wicaye hakurya yaba ari Kamonyo?" Arongera abasubiriramo ati: "Erega ni ngewe, mwibishidikanyaho, ni ngewe Kamonyo, ni ngewe wabibye. Nsigaje kumwiba rimwe gusa nkarekeraho, sinzongera kumwiba ukundi. Kandi nawe mugende mubimubwire." Hashize iminsi umwami ashaka kuzana umugore wa kabiri. Kamonyo akaba yamenye amakuru kera ibyo umwami agiye gukora. Ku munsi wo gushyingira, Kamonyo yari yageze ibwami. Kamonyo yari yihinduranyije ku buryo nta muntu wamumenya. Yagiye ari umuntu udasanzwe ku buryo ibwami nta wamurabukwa ngo amukeke. Kamonyo yari yatiye umugore we ikamba ye nziza cyane n'imitako ye n'ubutega bwe n'umwitero. Kamonyo arakenyera, aritera, arizihirwa, yambara n'ubutega ku maguru, atamiriza imitako mu mutwe, maze aragenda. Ati: "Nihagira umenya nzamuha inka." Aho hafi ataragera ku mwami, Kamonyo arahamagara ati: "Nimundinde, ndi nyirasenge w'uwo mugeni w'uwo mwana, mwisiga." Barahagarara. Bahageze, abakwe baricazwa, baranywa, bararya, barabyina, barishima. Biratinda, umugeni ati: "Ndashaka kwituma." Kamonyo amufata ukuboko ati: "Ngwino mwana wanjye, ngwino, ngwino, ngwino mwana wanjye, hatagira undi ugukoraho, ngwino nguherekeze." Baragenda. Abandi bakobwa bagize ngo nabo bamuherekeze, Kamonyo aranga: "Tugende nkwereka aho ujya, ni hariya hakurya, hakurya y'uriya mugezi, ndakwereka aho ujya. Ngaho kora ibyo ukora, gira vuba tugende, ninjye mugabo wawe, ndakujyanye hehe no kuba umwamikazi, nanjye ndi umwami, ngwino nkujyane iwanjye." Umugeni ati: "Oya, si ukurira koko." Ararira. Kamonyo aramureba, araseka, ati: "Se icyo ushaka si umugabo? Nanjye rero ndi umugabo." Kamonyo aramushorera, amucyura iwe. Umugeni agenda arira inzira yose. Uko bakabyinnye, abakobwa n'abagore barategereza umugeni baraheba, bajya no kumushaka bayoberwa inzira yaciyemo. Babwira umwami bati: "Erega umugeni yabuze." Umwami ati: "Ni icyago Kamonyo cyamujyanye byo, nta wundi." Ati: "Nimukurikire Kamonyo mushake aho atuye, nimumubona muzamunzanire. Yambwiye ko ashigaje kunyiba ikintu kimwe kandi gikomeye, maze agacikira aho ngaho, ntiyongere kunyiba ukundi." Genda batera Kamonyo, bamwambura inka yatwaye zose, bamwambura n'umugeni, barabigarura, babizanira umwami. Umugaragu bakimugeza ibwami, Kamonyo ajya imbere y'umwami, arapfukama, ati: "Mwami, mbabarira, sinzongera kwiba ukundi. Numbabarira irya none, sinzongera kwiba ukundi." Sinzongera gukinisha gukandagiza ibirenge ibwami, sinzongera kwiba ukundi." Nuko umwami aramubabarira, Kamonyo arataha, icyakoze amwambura inka zose. Umwami abana n'umugore we mu mahoro, baratunga baratunganirwa. Sinjye wahera, hahera umugani wa Kamonyo.